Yes, ni amakuru atari meza, ni amakuru yakomeje kugenda ababaza benshi. Umumotari apfanye n'umwana w'umunyeshuri yari akuye ku ishuri, nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa. Imoto yo mu bwoko bwa Sipiro yabuze fire, nk'uko benshi bakomeje kugenda babikomozaho. Ndagira ngo mu by'ukuri muri kubona kuri screen yanyu, murabona uko moto ije kuba yaba hano muri Kigali Kanombe. Haje kuba hakumvikana inkuru iteye ubwoba cyane, umwana w'umukobwa wari uvuye ku ishuri aje kuba yabura ubuzima bwe, ndetse kandi n'umumotari ahise yitaba Imana, bitewe n'uko nyine mu by'ukuri bari barimo kugenda birukanka cyane, nibwo baje kuba bagera ku modoka gufata fire biranga, biza kuba byarangira iyi moto ya Sipiro mu by'ukuri ibuze fire. Bikaba byumvikana ko umwana w'umukobwa w'imyaka 17 yaje kuba yahaburira ubuzima, ndetse kandi n'uwari umutwaye w'umumotari aza kuba yakitaba Imana. Ni amakuru ababaje cyane akomeje kugenda yumvikana kuri aka kanya, nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa muri Kanombe. Mu by'ukuri mu mujyi wa Kigali humvikanye impanuka ya moto mu bwoko bwa Sipiro, bikomeje kugenda bigaragazwa na benshi. Nakomeje kugenda mbona benshi bakomeza kugenda bagaragaza ko izi moto za Sipiro mu by'ukuri zaba zibura fire, benshi bagakomeza kugenda bavuga uti ni amakuru akomeza kugenda avugwa. Ariko rero mu by'ukuri kuri uyu munsi amakuru nkomeje kugenda mbona ateye ubwoba cyane kuri izi moto za Sipiro. Ndakubwira ngo iyi ni imwe muri moto utega mu by'ukuri warangiza urimo kugenda wagera ahamanuka ukabura fire, bikumvikana ko ushobora no kuba wanyonga imodoka cyangwa se ukayigonga. Ariko ndakubwira ngo mu by'ukuri aya makuru ateye ubwoba cyane, uko nuza kureba umwana w'umukobwa arapfuye, akimara gupfa reka mama we azabimenye mu by'ukuri ahite agwa muri koma. Ariko mu by'ukuri bije kuba byarangira iyi moto ihiye, ihita iraturika irashya. Ndagira ngo mu by'ukuri ndaza kugerageza ngo ukirere kamwe mu kavideo, ariko rero mu by'ukuri moto irahiye yose irashira, n'uwo wari utwaye mu by'ukuri arapfa, n'uwari utwawe yitabye Imana. Ndagira ngo mu by'ukuri kuri aya masaha ya nimugoroba humvikanye impanuka iteye ubwoba cyane ikomeje kugenda ibabaza benshi. Ndakubwira ngo mu by'ukuri ni amarira gusa akomeje kugera yumvikana kuri uyu mwana. Umubyeyi mu by'ukuri yahise agwa muri koma akimara kumva ngo umukobwa we yaravuye ku ishuri aza kwita yitaba Imana ateze moto, donc ahise abura ubuzima bwe. Aka kanya tuvugana uyu mwana akaba yamaze kwitaba Imana. Ni umwana w'imyaka 17 w'umukobwa upfuye ukiri muto, wari uvuye ku ishuri utwawe n'umumotari w'imyaka 31 wari utwaye moto yo mu bwoko bwa Sipiro. Nk'uko benshi mu baturarwanda bakomeje kugenda bagaragaza uti mu by'ukuri izi moto za Sipiro ziratwicira abana, ziratwicira ubuzima, ziraza kuba zakica abaturarwanda. Mu by'ukuri leta y'u Rwanda nigira icyo ikora izi moto za Sipiro zibashe kuba zarebwa mu by'ukuri icyakongerwamo cyangwa se zikurwe mu muhanda, kuko nuza kuba wabireba neza ugakora igenzura uraza gusanga izi moto zitujuje ubuziranenge nk'uko bikomeza kugenda bigaragazwa. Ndagira ngo mu by'ukuri benshi mu baturarwanda bakomeza kugenda bambwira uti mu by'ukuri izi moto za Sipiro zibura fire, izi moto za Sipiro nta kigenda. Ariko nkakomeza kugenda ntekereje mvuga uti mu by'ukuri byaba ari amakuru avugwa, wenda byarabaye rimwe ntabwo byaba ari akamenyero. Ariko mu Rwanda hari kumvikana ko kugera izi moto za Sipiro zagera mu gihugu cy'u Rwanda hamaze kuba hakicwa abantu 37 bose bagapfira ku moto za Sipiro, ndetse kandi bikavuga ko mu by'ukuri izi moto za Sipiro byanga byakunda zifitemo ikibazo cyangwa se ntabwo zujuje ubuziranenge. Ni mu gihe kandi abatega izi moto za Sipiro bakomeje kugenda bagaragaza ko leta y'u Rwanda igomba kugira icyo ikora, ariko rero mu by'ukuri abazitwara nabo bakavuga uti dukomeje kugenda duhomba cyane, kubera ko uraza gusanga abadutega ni bake cyane bitewe n'uko bamaze kumenya ibanga riri mu moto za Sipiro ko zibura fire. Nyaboneka leta y'u Rwanda nidutabara, abana bacu bari kwicwa n'inzara, natwe ubwacu turapfuye n'inzara, kandi dufite ibinyabiziga bya moto. Mwadukuye kuri moto ngo zinywe esanse, biza kuba byarangira muduhaye moto nyaboneka ziri kuba zabura umugati. Niko rero mu by'ukuri abakomeje kugenda batwara izi moto bakomeza kugenda batakambira, by'umwihariko Repubulika y'u Rwanda igaragaza ko mu by'ukuri izi moto za Sipiro zigomba kuba zakurwa mu muhanda bitewe n'uko ziri kwica benshi, ndetse kandi zikanga no guhereza umusaruro abazitwara. Ariko rero ndavuga ko mu by'ukuri abatwara moto za Sipiro benshi zibitse ku mirenge itandukanye y'u Rwanda, uraza gusanga bakomeza kugenda bajya ku biro bya Sipiro bakagaragaza ikibazo uti nimuze mujye kutwakira moto, bitewe n'uko mu by'ukuri mwaduhaye moto zidafite ubuziranenge, biza kurangira zikora impanuka, ndetse kandi polisi iratwandikira kontrivasiyo tutarimo gukora, bikaza no gutuma mu by'ukuri twishyura amafaranga tutari gukora. Nyaboneka leta y'u Rwanda nidutabare. Ubwo rero mu by'ukuri benshi barakomeza kugenda batanga ibitekerezo bitandukanye, bakavuga uti izi moto za Sipiro batuzaniye ni ishyano, ni akaga, nibagire vuba bakure mu muhanda kubera ko zirimo kumara abantu. Bamwe barakizitwara bakavuga uti nyamara izi moto za Sipiro ngiye nyitwaye numva ari moto nziza, abandi uti mu by'ukuri nta moto zizirimo, kuko n'abazitwaye nabo bakomeje kugenda batwara izi moto ariko bafite ubwoba, bikanatuma rero mu by'ukuri isoko ry'izi moto rya Sipiro rikomeza. rikomeza kugenda rimanuka cyane, ukabona ko no ku isoko ry'umurimo ry'izi moto ryakomeje kugenda hagabanyukaho by'umwihariko 35.5%. Ndetse kandi izi moto zikimara kugera mu Rwanda, ndagira ngo mu by'ukuri benshi mwabonye ukuntu bazihashye, baziguze nk'abagura amasuka yo kujya gutera. Ariko rero ndakubwira ngo kugeza kuri aka kanya moto igura miliyoni uri gushaka n'ubwo 100,000 ukamubura, bitewe n'uko ngo izi moto mu masaha make cyane ngo ziraba ziciwe mu mujyi wa Kigali, ngo abazifite ni igihombo gikomeye cyane, abatarishyura ngo nabo ubwo ngubwo ni Imana yabatabaye. Ariko hari ngo abazishyuye bakazirangiza bakagurisha uturimo twabo, mu by'ukuri bakaza bagahita bagura moto za Super. Ariko biri kumvikana ko zirimo kubateza igihombo gikomeye cyane, benshi mu baturarwanda bakavuga uti tugira kubura akazi mu Rwanda, tujye ko mu by'ukuri imirimo ari mike, twihangira imirimo dukoresheje izi moto, biza kuba byarangira baduhangitse. By'umwihariko leta nkamwe muraturebera iki ko mu by'ukuri mutaturebera, mutuma mu by'ukuri mwifatira imisoro gusa, mwarangiza mukaduhereza ibinyabiziga byo kutwica bikaturimbagura. Abandi uti mu by'ukuri ibinyabiziga biri kwicisha abana bacu inzara, amashuri ntabwo turi buze kuyishyura bitewe n'uko moto turi gutwara ntabwo ziri gutanga umusaruro. Abazitega ni bake cyane bitewe n'ibanga ryazo rikomeje kugenda ririmbura benshi kugeza kuri aka kanya. Ariko mu by'ukuri ukabona ko ku ruhande rw'abamotari barakomeza kugenda bagaragaza inyunganizi igaragaza ko u Rwanda rutari kubarebera mu nyungu by'umwihariko z'abaturage. Abona mu by'ukuri ni gute izi moto ubundi zageze mu baturarwanda zigahabwa by'umwihariko abenegihugu, zitabashe kuba zapimwa, hari habashe kuba harebwa ubuzima gatozi bw'izi moto. Ese koko izi moto ziramutse zigiyeho umuntu nta kibazo zibuze kuba zateza? Ubwo rero mu by'ukuri benshi barasanisha no kuba u Rwanda rukunda imisoro cyane, rukaba mu by'ukuri runatuma hazanwa ibicuruzwa bidafite ubuziranenge bigashyirwa mu baturage, bikaba byumvikana ko abaturage bamwe na bamwe bakomeje kugenda bagaragaza ko bagifite ikibazo n'imbogamizi z'uko izi moto za Sipro mu by'ukuri zigomba kuba zarebwaho, hakarebwa icyakorwa, kuko nihatagira igikorwa mu by'ukuri biraza kuba byarangira abatwara moto za Sipro bagiye mu gihombo, abandi bambuye, abandi bataye abagore n'abana, bitewe n'uko ngo izi moto ntabwo ziri gutanga umukati nk'uko babisezeranyijwe. Ndagira ngo mu by'ukuri benshi mwabonye ubukangurambaga bwakozwe, benshi bavuga uti izi moto za Sipro zije ari igisubizo kuko ziri gukoresha amashanyarazi, zikanatuma ikirere cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali nk'uko byakomeza kugenda bigaragazwa ko cyahumanye. Ariko biri kumvikana ko kugeza kuri aka kanya mu by'ukuri abari gutwara izi moto za Sipro mu by'ukuri barababaye cyane, barababaye, barakomeza kugenda bagaragaza ko moto ziri kubateza impanuka. Of course ikindi bakavuga ko mu by'ukuri izi moto n'abazitega ni bake cyane, abatega noneho izi moto za Sipro uraba uyitwaye wabwira umugenzi wa musinya ruti ngwino ngutwara aho ugiye, akahita akubwira turashyirwa iyo urashyirwa iyo, kuko iyi moto ndayizi burafire. Abamotari mu by'ukuri ugasanga umumotari acyuye 1000 cy'amafaranga y'u Rwanda, nyamara yarishyuye amafaranga kandi iyi moto yarayifashe mu by'ukuri agomba kuzishyura ku kwezi, reka azabura yishyura mu by'ukuri ahita atabwa muri yombi. Aka karengane benshi bakomeje kugenda bagaragaza, ntihagire igikorwa.